mbahe ikaze nanone muri The Cecilias, ndizera ko mumeze neza natwe tumeze neza. Mboneho n'umwanya wo kubashimira kubera ko mukomeje kutwereka urukundo, kandi nawe nimba uri mushya hano please ukande kuri ka kantu k'umutuku kandi so subscribe cyangwa s'abone mu Gifaransa, ubundi wewe winjiye mu muryango mugari wacu dusangire ibyiza tubafitiye. Hari ukuntu rero tuba dufite amatablo cyangwa amakadere mu rugo iwacu, swati twarayaguze kubera ko twanakunze cyangwa se bayaduhayemo nk'impano, ariko tukabura ikintu tuyamanikamo. Reka mbereke noneho uburyo bworoshye ushobora guhinduramo kadere yawe ukayitegura ikaba umutako uri inike kandi mwiza. Turakoresha ya kore yacu nk'ibisanzwe, dukoreshe n'ibirahure bibiri, dukoreshe n'indabo. Njye ndahisemo gukoresha indabo, udakunda indabo ushobora kuba inspire ukaba wakoresha n'ikindi kintu ubona kikunogeye. Turashyiraho n'akantu ka dentelle kankabereke neza kugira ngo twongere agaciro ka cadre yacu. Noneho rero mukurikire, ni ibintu byoroshye kandi byihuse wakora iminota mike cyane uri iwawe mu rugo. Ikintu turi bubanzeho ni ugukuramo iki kirahure na runo rupapuro ruri inyuma, turabikuraho ntabwo biba bikomeye. Niturangiza ibingibi turabyihorera, ntabwo turaba tukibikeneye. Dufunge ikirahure cyacu kigumemo, ugafunga neza kugira ngo nk'uko byari bifunze kugira ngo kitazatakara. Murabibona dusigaranye kadire yonyine. Iyo kwita dushyiraho bya birahure nababwiraga, ni ugufata kore nka fixaho ibirahure gutya. Ndizera ko muri kubibona, kabanze mpime neza aho ndi bubishyire. Kimwe se nkugisumbanishije n'ikindi nyuma gishyireho hano, ngiye gushyiraho kore mpite mbifatanya bihite birangire. Fata kore yanjye kamere hano kuko niba ari tricky. Kubera ko ari ku kirahure gushyira agakore gakeya kugira ngo bitaza kugaragara. Murabibona ikirahure cya mbere kimaze kugeraho, ariko ibi birahure ni plastike ntabwo bimeneka. Kugira ngo tutagira uburemere dushyireho n'ikindi kirahure cya kabiri. Mbanze hano kuko ibi byinshi isuku ya mbere, ubundi nze nshyire n'aho ngaho. Ibirahuri byanjye uko ari bibiri bimaze kugeraho. Igisigaye rero kuko navuga ko ari ibintu byoroshye kandi byihuta, ni ugufata ya dante tukayizengurutsa ahashoboka hatoya, nabwo ntidushyireho nyinshi kugira ngo twekonomize cyangwa dushyireho akantu gatoya, ntibibe ibintu biri too much. Ngiye kuyigaburamo kane, ni ugufata sizo karakatika n'akantu na indodo zisanzwe. Fata sizo ubundi nicemo. Dantelle narangije kudukata, icyo ngiye gukora ni ngiye kutuzengurutsaho hano kugira ngo twongere agaciro ya kadire yacu. Kamere hano kiraza kore gake cyane kugira ngo bitarenze, ariko usibye ko nakarenzeho waza kukwamara biroroshye.
kakadanteri kacu rero twananindanyije kugashyiraho reba ukuntu bibaye. Urabona ko ya kade yacu yongereye agaciro, urabibona neza. Noneho igisigaye ngiye gufata za ndabo naberetse nzishyire muri bino birahure, ubundi kadire yacu iba irarangiye. Nawe uyifite ukabikora nk'uko nabikoze, wareba ahantu imanika mu nzu yawe bitewe n'imiterere y'inzu yawe. Nta forumire irimo, nawe wabyikoresha. Kamfate akarekare, mfate n'akamere kamugire kagufiya ndende, ariko uko ndaganya kugira ngo kaze kagaragara mu kirahure. Amusane n'aka karekare kanako kamugire kagufiya ngahine kaze. Murabona ko kadire yacu yongerewe agaciro bitewe n'ahantu ubona wayishyira mu nzu yawe, wayishyiraho uko ubyumva. Nanjye kandi nimanike kugira ngo mubibone. Murakoze cyane gukurikira video, please musharinge n'abandi. Ibi bintu ni byiza bigere no ku bandi. Murakoze cyane.